Faustine Twagiramungu mu mwanya mwatubwiye byinshi bijyanye n'amateka ariko kandi n'ibivugwa mu Rwanda mu zindi nkuru rero zivuga ubungubu n'izijyanye n'abasiri na n'ibyo u Rwanda rurimo gukora bijyanye n'ihanurwa ry'indege ryaritwaye umukuru w'igihugu Habyarimana Yuvenali bakaba ngo barashatse abavoka b'Abanyamerika kugira ngo bazagaragaze uruhare rw'Abafaransa muri iryo hanurwa ry'indege. Icyo ngira ngo mubaze musobanurire abantu indege yahanuwe muri 1994 kwa kane itariki ya gatandatu nyuma mwagiye i Kigali n'amanama ndetse amwe namwe mwagiye mujyamo nkawe wari premier ministre icyo gihe iriya ndege ikomeza kugenda igaruka buri gihe nta na rimwe indege itagaruka n'abayihanuye iyatari Abafaransa baba bari umugore wa Habyarimana baba ari Kagame baba ari Inkotanyi. Icya mbere kuki iriya ndege ihora igaruka yaba ariyo yabaye nyirabayazana muri mu mahano yaguriye u Rwanda. Ikindi muratekereza iki kuba Kagame perezida igihugu cy'u Rwanda kigomba gushaka Abanyamerika kugira ngo bakore agiyete ku hanurwa ry'iyo ndege? Icya gatatu kuki bakomeza u Rwanda rukomeza kumva ko Ubufaransa ari ubwahamye indege? Murakoze. Ikibazo kiriya ndege kizarangira ari uko tumenye uwayirashe Habyarimana nayirimo agapfana na mugenzi we perezida w'u Burundi hamwe n'abari babaherekeje. Akenshi bakunda kubyibagirwa. Ikindi bakunze kwibagirwa iyo bavuga ibyo by'Abafaransa, Abafaransa nibo ba mbere bavuze ko uwamanuye iyo ndege agomba kumenyekana. Niho urubanza rutangiwe n'abagore b'abapilote b'Abafaransa. Byari ngombwa rero ko Ubufaransa butazinzika ngo buvuge ngo nimurekeraho. Ubwo byaratangiye bijya kwa Bruguière, nyirango niko byatangiye. Umujije witwa Bruguière ni umujije uzwi ku isi. Urubanza ararwiga, yerekana n'uburyo indege yarashwe, atanga ibimenyetso, avuga n'abayirashe. Ubwo nibwira ko nk'abo babyeyi bari bareze bavuga bati abagabo bacu barapfuye ari batatu apfana n'abo Banyarwanda n'Abarundi ndetse ikibazo kigiye gutungana. Abandi Bafaransa nabo bakorana n'Inkotanyi barimo abo bitwa ba Kushineri ndetse n'abasarukozi basa n'ababyitambikamo. U Rwanda ruboneraho uburyo ngira ngo uribuka ibya Kabuye araza ngo baje gusoma ngo barebe aho bazatangira babisabota ngo byagende. Kuva icyo gihe kugeza amagingo aya ngaya ntacyari cyasobanuka. Icyasobanutse ni ikintu kimwe rimwe gusa. Umujournaliste wo muri BBC w'Umwongereza yabajije Kagame ikibazo ati wasobanura ute ko mumaze gushyira umukono ku masezerano ya Arusha ko muzakorana n'abantu muzasanga mu Rwanda hanyuma mukarasa indege. Kagame acuruka icumu ati ntabwo nigeze mbikora atari ko Habyarimana nawe yaza kuntanga ndi mu ndege nanjye yari kunyica. Agezeho ndetse aratumbuka atasike ati naramaze mwice ati nguko meza kubikubwira naramaze mwice kuko nanjye yari kunyica. Bwabaye bwa mbere yemera icyo cyaha yumvise ko yatamutswe ageze ahagarongera arahakana. Nibwo haje ibyo za raporo z'uwitwa Mucyo n'ibyo byabakabuye nyine babonye aho batangiriye. Nibwo bahamagaye uwitwa Sarkozy dore ko ashyuha vuba ari mu bantu bishe Kadafi muri Libiya. Nabyo kandi Kagame abifitemo uruhare kuko Kagame sinjye mvuga amazina y'abo Banyamerika n'Abongereza ni abantu babiri. Hari umuntu wahoze muri FPR wabivuze ngira ngo abandi barabyumvise batarabyumvise ubwo ngo bazabyumvire hari igisimvuga amazina
babwiye Kagame ko aza gukoma kamu kugira ngo abandi banyafurika bumve ko Kagame atagomba gupfa. Kagame niwe muntu wa mbere wavugije induru ku isi yose ko Kadafi agomba gupfa. Ariko ubu ngubu reka sinakubeshya, arirwa mu ndege azerera hirya no hino ngo arakora imibonano hamwe n'abanyafurika n'iki n'abazungu ko azayobora umuryango w'ubumwe bwa Afurika, umuryango ukomoka ku gitekerezo cyari cyashyizweho n'abantu bitwa Banguma, harimo n'abari abanyereri bashaka ko abanyafurika bagira ubumwe byo bita panafricanisme. We rero yishyira muri abo ngabo, ntabwo ashobora kwishyira muri abo ngabo. Yari inshoba perezida babiri akaba akibibazwa, yaravuze ngo nibice Kadafi wirirwaga yambaye imyenda y'ibishura iriho ikarita ya Afurika kandi abwira abanyafurika ko bagomba gushyira hamwe bagashyiraho ifaranga ryabo bakagira ubucuruzi hamwe bakagira ngo nabo barebe ukuntu barisha n'ibindi bihugu mbese bifite ubukire kuko Afurika ifite ubukire. Ariko Kagame abyumve abyumvirize ko yari akwiye gusaba imbabazi abanyafurika bose. Urupfu rwa Kadafi nta muntu utababaje, abanyarwanda bo ngira ngo barabizi uzi ko hari umuhanda witwa Kadafi, ntabwo ari wavuze ngo ni bawumwitiriye, uzi ko hari ibikorwa by'amajyambere yasize yubatse za mosike yizat. Ariko ubu Kagame ntawe bimubaza, yigiranye ni nyinshi nkaho atari mu bantu bahemutse bahemukiye Afurika. Ejo nahoze mbona yigisha abantu ba shefu d'eta ukuntu ngo bagomba kurangiza ikibazo ngo cyo muri Libiya, nyirabayazana arahari niwe none uzigaca n'imanza yishyira imbere ngo bebo azatwara 30,000 abishyire he mu iyihe komine abantu bitwa n'inzara agiye kuzana ngo bebo azabagaburira amafaranga avanye heza. Abo muri abo Yahudi bo bamuhaye 40,000 bamuha na miliyoni nyine ngo zo kugira ngo azakoreshe. Ibyo bintu ntibigomba kugibwaho inama n'abo Bayahudi bo muri Isirayeli, nawe ubwe hari abanyarwanda bazakoresha referendumu niba abantu bagomba kuza mu gihugu nayo mafaranga tumenye icyo azakora. Reka rero ngaruke kuri iki kibazo cy'indege. Burugiyeri yaravugurujwe abantu babyitambikamo ndetse bigeraho bavuga ku rwanda rusubiramo, ibyo byakabuye birangiye bakagame n'ibinyabiziga bya raporo za mucyo reka sinakubeshya ibintu byacitse babisubiramo bashyiraho umujuje w'ubundi witwa ngo Trevidici. Uwo Trevidici rero we aza kuvuga ko Burugiyeri ibyo yanditse atagiye mu Rwanda, we yagiye mu Rwanda, agiye mu Rwanda menya ari urundi Rwanda bamushyizemo ariko sinzi niba ari Rwanda tuzi. Nuko ngo barapima abazungu gusa nta n'umwirabura ubuharahari, bagapima ngo bagasanga indege yararashwe ngo n'abahutu ngo bari bari muri camp militaire i Kanombe. Kuki se barasaga umwene wabo ngo barashe umwene wabo kubera ko umwene wabo ngo yari amaze kuba nk'inkotanyi, urumva? Mbese niba isilamisi bamurashe ngo Habyarimana yatangiye kuba modere bya bindi batubeshya. Icyo ngicyo kigezweho hano hari umujuriste niba ari umujuriste umwavoka witwa Menge utangiranye n'inkotanyi. Nimwe bajya bavuga ngo hano habereye amanama y'inkotanyi, reka nakungagire paranteze muri 1992 bimwe ngo twagira mu nta bantu nigeze nzana hano bazabibaze bagaragaza niba bazanye iyo misiyo bagaragaza yahoze muri MDR yashinzwe komisiyo y'ibya politike. Harimo umugabo umupadiri wabishatse n'uwitwa Boots n'umuyezu biti ngo wabigishije, harimo umugabo witwa Birara wahoze ari guverineri, harimo ambasaderi witwa Kiri sinamenya, harimo n'uwomenge. Amafaranga ariko sinakubeshya amahoteli barabishyurira. Ngera ngiye gutaha bati ngwino nawe njya muri ayo manama. Uko byagenze ngira ngo urabizi byazanye amatata menshi cyane ko twaje kumvikana n'inkotanyi hano, ariko nyine ntabwo nari chef de delegation nanjye narumvise iki kandi kuko nakomunike na rais. Ariko tugana icyo kuri iki Trevidici rero n'uwo Menge, Menge we yatanze za conference avuga ko abahutu bakoze ibara ari bo bishe ibintu babo. Ndibuka ko jibwe yewe n'abandi bantu twari kumwe bo mu ishyaka ryacu LDI twafashe initiative tuvuga tuti tugomba gukora manifestation i Paris yitwa manifestation mvuguruza kinyuma ko tutemera na busa ko Habyarimana yishwe nabo bita ngo bene wabo.
urumva reka rero hari phase ya mbere ni ya Bruguière iya kabiri ni ya Trevidic iya Trevidic n'ibiri za raporo zari zarakozwe n'uwo nguwo mucyo byagombaga kuba byaranejeje Kagame avuga ati byararangiye babuze ko ari mwene wabo ariko ndakurahiye umenya byaratumye ahubwo adasinzira kuko nawe aravuga ati ikinyuma bahari bazakivumbura ntabwo byari byumvikana neza keretse mbenye ba databuja b'abanyamerika akaba ariwo babikora ubwo ni fazi ya gatatu ikiriho cy'abanyamerika cyo abyagiyemo ngo yitwa ba Cunningham Levy and Muse abo bo n'ugushaka kubeshya rubanda ariko ngo ubwize ukuri ntabwo bizashoboka ahubwo bisa naho Kagame amaze kugira ubwoba ko ibintu bizakomera uti kuki uyu mugabo muri faze ya kane nyine ya gatatu mu Bufaransa bari barazanye undi mujuje ugomba kuzavuguruza bya Trevidic umyumvire menye baramunyagamero baramubwiye bati ubu none hari akazi menye ibintu bizahera kubigusumira kandi hari n'abaza bagiye batwara ibyo bibunda mwagiye kumwicisha nabo bararize niba ari ukurega barashaka kuzatanga ubuhamya ubuhamya rero Kagame aravuga ati niba mwemera ntarabizitira buriya na Kayumba zaza ruzibiza uzi ko bamwishe ariko yanditseho n'igitabo barabyemeza abantu benshi barabyemeza bashinja Kagame bati niba bikoze no kugeza kuri Rudasingwa aho zari secrétaire général wa FPR urumva aho bose baramushinja noneho narabonye umujuje mushya nawaje nibwo agiye muri bariya ni nko kujya kuraguza avuga ati yari yabizeze reka njye kuraguza noneho kuri ba bandi bakomeje kunshyigikira kuko Kagame kamwe yavugisha ukuri ntakundira gufata buriya butegetsi abanyamerika batamuri inyuma no gukorana za services secret ntabwo ngiye kujya mu mabanga menshi cyako nanjye naganiriye n'abanyamerika cyane cyane muri Department d'Etat ibyo bambwiye simbivuga ariko rero Kagame kugira ngo ahakane ko abanyamerika batamufashije kugeza kuri bariya ba Deforge igitabo cya Deforge ni igitabo cya mbere cyanditswemo ngo genocide Tutsi urumva kimwe ngo ne laisser aucun témoin ibintu nk'ibyo byanditsemo noneho rero ubu ngubu reka ndangirize aha ngaha Kagame yagiye gusa n'uraguza kuri abo bapfumu ngo bize duru ariko aho bigiye duru n'abandi barayize sinumva ukuntu bazahindura ngo Kagame ngo ntabwo ngo yishe ngo Habyarimana ntibishoboka ahubwo iyo usomye raporo yabo ubona ari nk'abantu bakora tezi ya doktora batangirira mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na kabiri ngo uko abafaransa baje kubera ko ari n'injiji ntibazi ko mirongo itandatu na kabiri ari urwanda rwabonye independance ntabwo rero baje gushyigikira Habyarimana bari baje gushyigikira igihugu ikindi batazi nuko ari ambasade bazanye gusa kimwe n'uko ibindi bihugu byazanye ambasade n'ubwo Rusiya bari bafite ambasade mu Rwanda yemwe n'abashinwa urumva gusa relations z'u Rwanda ni ukuvuga imishyikirano y'u Rwanda n'Ubufaransa aho yabereye myiza ni ukuva mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi na gatatu tumaze gukorwa kudeta Habyarimana na Mobutu ngira ngo yarabimufashijemo kubera ibyo bya kudeta yakozwe na harimo n'ibintu by'abazungu bitwa abafokari n'abandi nk'abo bumva ko bagomba gufatanya n'abafaransa aho bafatanyije n'abafaransa rero ku bwa Giscard d'Estaing muri mirongo irindwi na gatanu habaye amasezerano akomeye cyane ya cooperation hagati mu kuvuga ubufatanye bw'abanyarwanda bwa leta y'u Rwanda na leta y'abafaransa mu byerekeranye na militaire ni ukuvuga n'ibya gisirikare n'ibya defense uko mubishaka nubwo bita ngo cooperation militaire urumva kuva icyo gihe rero abafaransa kuko bagiye baza bakareba uko byifashe no kubafasha bakaba batanganditse n'ibikoresho bumva ari biteye bari ibikoresho bya ngombwa byo kugira ngo ingabo zabo zizashobore kurangiza inshingano zo gukomeza umutekano w'igihugu sinumva rero ikibazo cyaba kirimo kuvuga ko abantu baba baragiranye amasezerano
bagafashanya cyangwa se bagafasha abafite intege nke kugira ngo ingabo zabo nabo zikomere hagize ubatera babe bamusubiza inyuma. Icyo ngicyo cy'Abafaransa kuko barabyubahirije amasezerano barayubahirije. Ikindi cyakozwe igihe cya Giscard nuko hakorewe inama idasanzwe y'ibihugu bya Afurika n'Ubufaransa ari nabwo bubatse hari abita urugwiro kugira ngo abashyitsi bazabonaho barara urugwiro nyira ngo muziko Habyarimana yahakoreye ubu ngubu Kagame nawe yarahigaruriye. Nizera ko atavuga ko nawe ariwe wabyubatse kuko hari ibyakozwe cyane igihe u Rwanda bavuga ko narwo rwabaye nk'Ubusuwisi cyangwa rushaka kuzaba nk'Ubusuwisi. Ubu rero yumva ko ibintu byose ngo ariwe wabikoze. Ababikoze bo nta nubwo bari baribye muri Congo, nta kintu bigeze biba muri Congo, ahubwo bari bafatanye umubano ukomeye cyane. Nta nubwo bigeze bajya gutera intambara, nta nubwo bigeze bajya gucuruza yo za coltan nako kuvana yo za coltan ku buryo u Rwanda ubu ngubu nibo ba mbere b'exporta coltan ku isi. Wakwibaza aho bayivana ngo bayivana ahantu bita ku Muhanga muri Gitarama ahantu akarukangana n'izinga. Bityo rero iyo cooperation yatumye abaho umubano mwiza cyane. Aho Giscard aviriyeho haza Mitterrand. Mitterrand ni umuntu wari ufite sympathy cyane kuri Habyarimana, abavuganye nawe ngo yumvaga Habyarimana avuga Igifaransa neza kandi akaba ari umuntu wize bijya muri seminari abanyabisa bize mu seminari bazi ibintu byinshi. Ngo yuzi Voltaire mu Bafaransa buri umuntu uzaba bita le siècle des Lumières bamwe babahanga cyane bo barimo ba Diderot n'abandi babo. Ubwo rero kuba Habyarimana yagizana umubano mwiza n'Abafaransa nta cyaha kirimo. Sinumva n'ibyo abo Banyamerika bagiye gukora muri iyi raporo, ntabwo barusha burigiye ubwenge. Televide icuwe ngira ngo hari amakosa basanze yakoze akomeye cyane, akaba rero mpamvu bashyize undi mujije. Kagame rero afite ubwoba ko noneho bizamenyekana ko ariwe, akaba yibwira ko Abanyamerika abandi bazamukize. Ntabwo bizashoboka, ntabwo Abafaransa bazemera gutsindwa muri iyi dosiye. Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, abandi bakurikira ibintu byo mu Rwanda, nta handi ku isi bashobora gupfusha abaperezida babiri ku munota umwe, indege irashwe, abantu bagasa naho babibwira ko ari nko kurasa inuma ebyiri n'abandi bari n'izindi numa bari kumwe. Ntabwo ariko bimeze. Yewe muri politiki nakunze gushaka ko Abanyarwanda bashyira hamwe no kugira ngo tugire demokarasi mu gihugu cyacu. Nshobora kuba mfite ibindi navuga kuri Habyarimana, ariko ku byerekeye ku byo kumwica, ndi umutegetsi, ni ngombwa ko nta mutegetsi wagombye gupfa n'uriya upfa. Urumva? Nkaba rero nibwira ko Abarundi ubwabo bafite leta bakwiye guhagurukana nabo umurego, bakabaza uburyo umuperezida wabo yapfuye. Kagame we nakomeza atanga amafaranga, ikimbabaje cyane cyane ni amafaranga ahabwa Abanyamerika. Ibi bintu nk'ibi ngibi baba bagiyemo, ntugire ngo ni ugutanga miliyoni 50,000 by'Abanyarwanda, tangira kuri nibura 500,000 by'amadolari ugeze ngo kuri miliyoni imwe cyangwa ebyiri n'ibindi. Iyo ni imisoro ya rubanda igenda kugira ngo umuntu w'umwicanyi mbese bamugire umwere bitazashoboka. Reka rero ntabwo ngomba kurahira ngo ku izina ry'Imana ishobora byose. Bizaba ari igitangaza kubona Kagame ahonutse ruriya rupfu rwa Habyarimana bakamugira umwere, ntabwo bizashoboka. Ese mumaze kujya mu butegetsi nyine, ngo Inkotanyi zimaze gufata ubutegetsi, nta nama mwigeze mukora bivuge ku iryo yicwa rya Perezida Habyarimana? Twarabivuze ngira ngo ni nabo ba mbere babivuze, ariko igisubizo ni Kagame wagitanze kuko Habyarimana ataruta abantu bapfuye. Urumva? Setu nta bindi. Icyo ni cyo nabonye, nta n'andi magambo nongeraho. Muratekereza iki se kuba Ubufaransa bwaratumyeho umusirikare mukuru Kabarebe James kugira ngo ajye gutanga ibisobanuro, Kabarebe kanga kujyayo? Kuba byo baramuhamagaye nyuma nta cyaha kirimo, kuko yavuzwe n'abo ngabo ko Kabarebe afite uruhare rukomeye muri byo barisha Habyarimana. Kuba yaranze kujyayo ntabwo ari ubutwari, hari icyo mu Kinyarwanda bita kununa. Uriya yaravuze ati ndajyayo
nimvuga bizamfata kuko umushinja zineza ko babikoze nta nabandi bagabo bangombwa kwanga kwa Kabarebe niko kwemeza ko bari abantu bishya bya Imana je nuko nguko mbifata ari abagabo bagenda bati turabirida nta muri ni biki mutubaza ariko baravuga bati uwo mugabo navuga agatanga ibimenyetso nguko twabikoranye nawe byacuza bituranye aha ngaha rero abanyamerika nabo simbizi kiriko wenda niba Kagame azajya kumvikana na Trump bakagira ukuntu bahindura imitima yabo nabonye ari n'abaswa ushobora ntibashaka gutangira 1986 barashaka kwerekana se iki bararya amafaranga ubwo Kagame nawe arayafite amafaranga ava muri ibihugu bya Crystal Venture n'ibi bya bagize igihugu bakigize icyabo bakigira amasosiyete nta muntu ugira ubwubatsi mu Rwanda n'ibyo byaba Kagame nta muntu ukigira umuhanda yubaka abazungu yarabirukanye ibintu byose n'ibyo amatanaye n'ugukora amazi n'ubugira ate ibintu bitegwa abandi rero baramushima ejo nabwo ndumva mwogeza abitwa ngo bandi sinzi ari bandi bava muri iyo za Uganda baje kumwogeza ngo yashyizeho ibintu by'igitangaza ngo bindi bihugu bidakora ariko ntabwo twebwe umushef d'etat ashinzwe iby'ubucuruzi ntabwo ari shaka rye rero si ishyaka n'uwo muryango wabo mushya bashyizeho ko ntabwo ari FPR ni ikindi kindi kuko abari bayirimo bayikomeje yarabirukanye abandi yarabesha nibaturekerere y'igihugu tugitegeke twumvikanye ku buryo bwa demokarasi byo gukomeza gukangata batera abantu ubwoba bishire nyakubahwa Faustin nk'ubu tubabajije ikibazo cy'abana bakiri bato bavuga ati uwo muntu yabayeho yatubwira kuko kwarinda wishe perezida Habyarimana uwo muntu yabayeho ni ukuvuga nde bavuga Faustin twagira mu ngo icyo gihe yari umunyapolitiki nk'umwana avuze ati kuko watubwiye ninde wishe perezida Habyarimana ariko ababaza ibibazo nk'ibyo ngibyo uravuga ko abana ariko ngiye abana cyikiye n'abafite imyaka 25 ujyana hejuru n'abari bafite 35 nka ba Diane n'abantu bamaze gukura bahazi n'amateka ntabwo ushobora guhaguruka ngiye muvuge ngo nanga Kagame ngo mwangu ndavuga ko ngo ari we bishya bya Imana hari ibimenyetso byerekana ko kugira ngo jenoside ibe ntabwo ari ibintu byateguwe ku itariki ya 6 z'ukwezi kwa 4 mu mwaka w'2000 na ku mwaka w'1994 byateguwe kera kuko Kagame ikintu yashakaga si amasezerano ya Arusha ikintu yashakaga ni ugufata ubutegetsi bwose kerwo ni ukuvuga gihe kiri kuva muri za 1959 ni ukuvuga bafata intwaro ku itariki ya mbere z'ukwezi kw'icumi muri 1994 mu 1990 kureka no yindi ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi muri 1990 uzi ko abafaransa bavuga kuko bafashije ingabo z'u Rwanda ku buryo bwa nyirango n'ubwa logistike zo kubigisha kurasa nabo bari babizi ariko basubije ingabo z'inkotanyi namwe gutunyira mu kigiye yohereje ingabo izo ngabo bazisubijeyo niba wibuka wari Kigali abantu bagiye no mu muhanda barahamiriza bagira ngo intambara yarangiye ariko hakabibanga ntibigeze bavuga ko Rwigema yapfuye singiye kujya mu bamwishe simbazi ngenkeka ko Kagame azakoresha ankete kugira ngo menye urupfu rwa Rwigema kugeza ubu ntawe yari yakoresha kimwe nashaka nuko ashaka ko basisibiranya n'iyo ankete ya Habyarimana urumva ngewe ndakubwira ko gutegura jenoside Arusha bahakanye ko itateguriwe mu Rwanda banga kuvuga abandi baba barayiteguye reka rero mbivuge nkureba mu maso iyo Habyarimana aticwa nta jenoside yarabaye jenoside ntabwo Habyarimana ari kwemerera abahutu ko bafata imyambi bagafata amacumu bagafata imihoro bagafata imipanga ngo bagiye kwica abatutsi ntibyari kuba kenshi mu nama twagiye dukorana yavuga ko abantu bagomba kwirinda kuzagwa mu mutego w'umwanzi iryo jambo ryagiye ntabwo nta kindi yavugaga abandi ngo yaravuze ngo ntera hamwe ngo tuzamanukime tumanuka se ko yabivuze ku itariki ya 15 z'ukwezi kw'icumi mu mwaka w'1992
yari yahimba bavuga ati muzaze twambare tuzamanuka bamanukaga bajya ngo bavuga ku ijuru cyangwa se bamanuka bava iyo ngiye mu misozi miremire bavuga za gitarama bajyaga hehe ibyo ntabwo ari byo bijustifiye ko habayeho planification abantu niba urukiko rwashyizweho n'abanyamerika ruriya mwabonye rusha cyane cyane umugore wari ubikazemo yitwa Albright wigeze kuhagararira nation États-Unis muri l'ONU bwacu akagirwa ministre wa affaires étrangères uwo niwe wavuze ko urwo rukiko rugomba rwagiyeho bavuga ko bazacira imanza abantu bose bafite uruhare mu bwicanyi kuva ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa kane muri 1994 kugeza ku itariki ya 31 z'uwo mwaka 1994 siko byagenze none se inkotanyi za Kagame zizahakana ko nta ruhare zifite koko mu bwicanyi bwabaye mu Rwanda nk'uko bahakana ko batisha abantu 1800 ikibeho imyaka 20 n'itatu irashize nta n'umwe wigeze ajyanwa mu rukiko nibyo nyine kutaba batarajyanwa mu rukiko ntabwo birangiza urubanza ahubwo uvuga ko twebwe menye tutazi ibyatubayeho aba bose bumva bavuze amaruru ngo turi mu mashyaka yego amashyaka tuyarimo nubwo nta ntege mufite no niyo twazigira ari amashyaka afite imbaraga ariko ayo mashyaka byaba byiza ko yagira imbaraga mu gihugu yatubujije kujyayo nareke tujye mu mashyaka tubwire rubanda ibyabaye tubabwire ibyo tuzakora ntabwo yarara ariko Kagame dije amatora twamutsinda byo ntabwo yahakana nu yaza kwibeshya akagira uriya mwana uriya yita umwana uriya mudamazero uriya mukobwa Diane Rwigara yamwemerera ngo ese kuki atamwemereye kuki atamwemereye kumva ngo bazungu ngo barababeshya beshya abo bazungu zigiye batabeshye n'igihe ki wese ntibamubeshya hari ariko baramubeshya bagira ibyo bamugezaho ntabwo Kagame nabo bafatanije bari gutsinda intambara badakoze ibintu bibiri icya mbere ni ukugira na umubano mwiza n'abo barwaniye n'abagande utegeka abagande ni Museveni iyo Museveni ataza kuvuka cyangwa se akavuka ntateze iriya ntambara yo kuvanaho bawote ngo afate ubutegetsi ntabwo Inkotanyi zari kugera mu Rwanda icyo ni cyo kivari kuri iyo ngingo iyo abanyamerika bataza kuba baraza bashaka abantu bakorera ibintu bya magendu byo kugira ngo bazafate Kongo ntabwo Kagame aba yarageze hariya kuko hari ibyo bita kwiga la personalite psikolojikoma y'umuntu basanze Kagame abishoboye kandi koko arabishoboye none se niba bageze kuri byinshi ruriya ruhugu rwa Kongo uko rungana wari uzi ko abantu bashobora kuva i Buganda abandi bakava mu Rwanda bakajya kugifata kiriya gihugu bagerayo kubera ubujura n'ibyo barwanira barwanira igisangani benda kumarana none baraza bakabeshya abantu ngo when we liberated our country igihugu baragifashe ntabwo bakibohoje nk'uko bavuga cyangwa se ngo barakibohoye ariko kuri iki cya kabiri hari abanyamerika nkubwira na Museveni ikindi rero ari nacyo turimo tuvuga ntibyari gushoboka iyo ndege itarashwa iyi ndege yarashwe amasezerano yarusha yashyizweho umukono ndetse abantu bakunze kwibagirwa kubera iki rero ibyo kubeshya ngo ni ukubera ngo ko bahutu ngo bari babonye ngo Habyarimana ngo atangiye ngo kumvikana ngo na FPR ngo asigaye yabaye modere urabyumva ntabwo ari byo rero ndifuza ko ibi bintu birangira abafaransa bo nibo bafite akazi gakomeye hari abantu babo barashwe muri iyo ndege niberekana uburyo yarashwe nibavuge n'uwo yirashe urubanza rurangire Kagame bamubabarire cyangwa se afungwe kumubabarira ntabwo ari abafaransa bazamubabarira azababarirwa n'abanyarwanda kandi kugira ngo ababarirwe azasaba imbabazi aramutse atazifashe azafatwa nk'umwicanyi afungwe nk'umwicanyi azafungurwa nk'umwicanyi icyo ni ukuntu uko mbibona rero niyo gukomeza gukina abantu bakina na pingipongo mu bintu by'abantu babiri ni mu kihe gihugu abashefu d'eta babiri bapfa ntihagire ukoma reka nkurya uyu mwami wa hano n'umwami wo mu Buholandi barabarashe umuntu arabarashe bizaherera aho ngaho se kabone ngo niyo tuvuge ngo niyo bibaye no mu ntambara ni ngombwa ngo bamenye ko upfu yapfuye twese kuki tutamenye urupfu uwo muntu yapfuye
ibirumvuga bya Habyarimana ntabwo ngiye naje kuvuga ama histoire ya Habyarimana nzagira ikindi gihe cyo kubivuga kuko Habyarimana ntabwo nayo kubeshya nkurikiye ibyunzi kuri coup d'état y'umwe mu 23 ntabwo nayo mfata nk'umwere ariko kubyamubayeho ntabwo byamubayeho kimwe n'uko byabaye kuri Kayibanda bitagomba kumbaho amagambo yanjye nayo ye mu mwakomeje kuri iki kibazo cya genocide nyine ko iyo hari ibintu byagombye gutera ngo kugira ngo iyo genocide ibe harimo no guhanura indege iwanu mukuru y'igihugu Habyarimana Yuvenal mukavuga yuko guhanura iyo ndege bijya mu byari planification byari byanateguwe byo kugira ngo mu Rwanda habe genocide none se umuntu yavuga ko iyo genocide ari ituma kuri iki gihe umuntu abona nk'abantu b'abahutu cyangwa se abategetsi cyangwa se bihakana ubutu basigaye bakora ibintu sinzi niba na kera byarabaga umwana akihakana se umwana akamurukwe yari uruzi iwabo abo ngabo babivuga nibo umuntu yakondana yashyira mu cyaha n'ibiki reka nkubwire ku ngoma ya cyami habayeho ibintu byinshi abantu bakunze kubivuga ariko ibintu byabaye ku ngoma ya cyami habayeho ibyo bita ubuhake ubuhake bw'usinkuze no kubutindaho cyane kuko nta mututsi wigeze abwira umuhutu ngo uzaze ukomange iwanjye nguhe inka cyangwa abwira umututsi wishwe n'ubworo wabaye umuhutu atuzaze abo washaka inka uragenda ukajya kuyifite ukagira wenda umuntu ukugezayo ukayihakirwa bakayiguha ubu nawe ukabuze icyo uzamara kubaha kugira ngo utere ibintu ibyo ubundi abantu batangaga inka ntabwo babwira ngo umuntu azaze guhinga byabaga bibaye nk'ikintu cy'igihango mbese ukumva ko ari shobuja ko yakugiriye neza mukanabana ndetse bibaye ngombwa ibyo ni byo bitaga ngo ubuhake ntabwo umwami yahagaga abantu cyangwa guhaka abatutsi bene wabo avuga ko ashaka kubagira abaja kugira ngo bagirane umubano bagibana banamuririmba cyangwa se bamwugize mu miryango yindi ariko ikintu cyitwa ubuja kujya guhekera umuntu ubusa ije nabibonye n'umwana ngenda niruka nyuma y'abantu bahetswe tukabona binadushimishije bo bari mu ngubyi reka sinakubeshya abahutu bane bari mu mijishi bo ikintu cyitwa kujya guhingira umuntu ibi narabibonye umusushefu wabaga hari uri wacu witwaga Senuma bamuhingiraga umurima ngo witwa Ruhumbagiye abo bahutu bakirwa mu bahinga bagatangira nka saa kumi n'ebyiri bakaza gutaha saa kumi n'imwe ibyo ni ibintu nabwo ku buntu imihanda Ababiligi bakoresheje abantu bayikoreye ubuntu nk'abaja boherejwe n'abasushe urabyumva ibyo bintu ni byo abantu barwaniye iyo bashaka revolisiyo uwavuga ngo ibyo bintu byagombaga gukomeza ngo natwe twibereho uwo si uwanjye kuri icyo ngicyo rero icyo cy'ubuhake n'icy'ubuja tugomba kubitandukanya icyo nzakubwira ni iki ibintu by'ubwicanyi byadutse muri FPR kimwe n'ubwicanyi bwariho metodiki bajya babwira ngo Kanjogera ngo yashingaga icyuma mu bana amacumu n'ibindi nk'ibyo ibyo ntabwo ari byo bahimba cyangwa bakavanamo abantu amaso cyangwa bakabita ibyo bita kubamba ntabwo tubizi nigeze gusoma kera n'umwana igitabo cya make nyamuntu nagize muri kurenze bagushyira ikintu bita igisuti mu kibuno cyo gutunguka hano mu maraka ibyo nibyo bitaga kubamba mu by'ukuri ntabwo ari kimwe nka bariya byo kubamba Yezu Kristu ibyo byarakozwe ku ngoma ya cyami urumva n'ubugome kimwe n'ubundi abantu barishwe abandi bakoze intambara nk'iyo nahoze mvuga yerekeranye na Kabara ajya kwica Rutarindwa akarangiza abantu b'abanyiginya bari bari aho barimo n'ibindi miryango y'abanyiginya bita abashambo bose bagahunga ariko ubwiye abanyarwanda ngo bahitemo ingoma ya cyami uko yari imeze icyo gihe n'ingoma ya Kagame bahitemo ingoma ya cyami